Imana njyewe mwene Rwaburindi nkomara ubundi ntabwo njya mpungikana amabandi kirazira. Uwo Rwaburindi nkomara ubundi ndi umwana Yuhi ndi pire ntabwo ngoma abazungu njye nkoma abakara. Niyo mpamvu data yabonye nduruje anjyana ku ishuri ariko nanjye nkunzi inka ndarikatira. Ejo banki zinkandagira bitabo ni ku bwenge nsubira gusoma burya ntabwo ndinjije ndajijutse vraiment. Niyo mpamvu ujya nimura ni nk'igihumbi nkanga kuzimura n'igihunga. Cya gihumbi cyo kwamurura abanyabibando na cyo gihe imvura imanyaga Nyamirambo nuko igicu kirabundika mu kirogo ariko mbona imbabazi zanye inkoni nuko ngura ikoti ntega umubiri nyivutira mvugiriza ibyari ikinyana gishishe nuko amashaguye ntiyakibyutsa nuko urwandiko rwoherereza Karehe ndi burya ya mpano yo mu bacumi igeze Rwanda. Ariko munkundire mbabwire mwamwiyaga munkundire mbabwire ngo rutakisha yesa nyandwi ruzira mukibiravume yakira ruzira bwoba zivuga ibigwa amateka y'indiganire zirayasakaza zituruka ingobwa imbeho n'umurazo naho ubwo gukomera n'umuhondo rwa bwaki n'ikivuguto ngo burya icyushyu cyushya amaraso y'abasaza ariko indanga.